inama y'umunsi. Buriya ingano y'umushahara wawe ntabwo ari itumukira cyangwa sukena, ahubwo uburyo ukoresha amafaranga. Uyu munsi ndashaka kukubwira ibintu 8 ugomba kurekeraho gutakazaho amafaranga. Igitsina gore usanga ari twebwe dukunze guhaha, ugaca mu isoko uvuye nko ku kazi cyangwa se ukanyura ku kintu wumva gukeneye mu rugo ukabura kiguze, warangiza ukabura aho ugitwara bitewe n'uko wenda isakoshi wagendanye ari nto. Ariko bakubariye amafaranga y'udukapu, udufuka cyangwa se amvelope utanga buri kwezi wakumirwa, wasanga aguze nk'agafuka k'umuceri. Kandi nyamara kwitwaza agakapu cyangwa se agafuka mu isakoshi yawe ntacyo byagutwara. Fata agakapu ko guhahiramo uzajya uhora ugendana mu isakoshi, cya gihe wagahahiyemo maze kugera mu rugo maze gukuramo ibyo wahashye ugasubize mu isakoshi gahoremo. Ibi bizakurinda gukomeza gupfusha ubusa amafaranga ya zamvelope zazindugura buri munsi. Cyakabiri udakwiriye gukomeza gutakazaho amafaranga, it's buying brand names products. Kugura izina ry'iduka aho kugura icyo kintu ukeneye. Hari amazina aba yarubatswe kera bitewe na serivisi nziza cyangwa se igihe izo kampani ziba zaraziye, igihe ziba zimaze muri icyo gikorwa. Ariko ntugomba guhendwa n'izina ry'ikintu bitewe n'iduka ukiguriyemo. Urugero, ukaba wagura amazi ku 1000 kandi hari aho byashobokaga kuyagura kuri 500, ngo nuko gusa uyaguriye mu iduka rizwi. Iyo ni imibare mike. Icyo gihe ntubuguza amazi, ahubwo ubuguza izina ry'iduka uyaguriyemo, keretse cya gihe icyo kintu gikeneye byihutirwa kandi aho ushobora kukibona ari aho ngaho hahenze gusa. Kandi wenda umwanya cyangwa sitike wakoresha ujya kukigura hahendutse, iramutse yiyongereyeho n'ubundi ntacyo waba ugabanyije kuri cya giciro cy'ahakwegereye. Nkubwiye kugurira aho badahenda, si nkubwiye kugura pirati ihendutse. Icya gatatu dutakazaho amafaranga atari ngombwa ni iki? Buying instead of renting. Hari igikoresho uhora ukodesha buri kugize ibirori. Imashini ikata ibyatsi nayo ukayikodesha cyangwa se wenda ubigukatira akaguhenda kuko ayizanira. Nyamara ushoboye kuyigurira no kubikata ntibyakunanira, keretse wenda cya gihe udafite umwanya uhagije. Amafaranga wishyura agafotozi kuri za anniversaire z'abana, ku birori byoroheje byo mu rugo, kandi wenda agafotozi nta bindi bitangaza ari bugukorere, nyamara wowe washoboraga kwigurira iya pareye. Abantu bose ntabwo tuzi gufotora kuradeta, abazungu bose mbese kuki babizi? Wari wabona abakerarugendo basiga pareye? Nyamara bose ntabwo bari bagafotozi b'umwuga. Sinkubwiye ngo no ku munsi w'ubukwe bwawe uzabyikorere, ariko aho ubona bishoboka gura icyo gikoresho ujye ubyikorera aho gukomeza guhendwa n'amafaranga yo gukodesha buri ukeneye icyo kintu. Ikindi kintu tudakwiriye gutakazaho amafaranga, it's late fees, amande y'ubukererwe. Wasize umwana muri creche, uzi neza amasaha batahira, ariko ugasanga gukererwa bigutangishije amafaranga y'ubuginga gusa, kandi wenda nibyo watinzemo ntacyo byakunguye. Ukabumaza ukwezi wumva itangazo rikumenyesha itariki ntarengwa yo kwishyura imisoro, ariko ugakererwa kugeza ubwo ucibwa amande. Ubu nabwo ni ubugoryi. Icya gatanu abakire badatakazaho amafaranga yabo ni extra weight, ibiro birenze. Ku bantu batravelinga cyane bakunze kugenda mu ndege, nta mukire ujya utanga amafaranga y'ubusa y'ibiro birenze. Biba biri clear, biba bizwi neza ibiro utagomba kurenza upakira. Ubuswa bukomeye aha rero ni ugupakira uvuga uti apo, niba nanarengeje si byinshi narengejeho, niba nabinkuzamo ndabisiga, nshobora no gusiga wenda ikote. Kandi ubwo naryo wari guza amafaranga. Ese kuki utava mu rugo upimye neza ibiro wemerewe gutwara? Niba wenda nta n'umunzani ugira, ushobora no kuba wabutira umuturanyi ariko ukagenda witeguye neza. Umva ikindi se, ikindi dutakazaho amafaranga atari ngombwa, amashanyarazi. Gutese buriya iyo ucometse ikintu kikuzura, telefone, radio, power bank, mashine, isaha cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose gicomekwa, iyo cyuzuye ntugicomokore, gikomeza gukurura umuriro w'ubusa. Ibi ntiwari ubizi, ndabizi neza. Usibye no kuba binica icyo gikoresho watindije ku muriro, ukomeza no gutakaza inite z'ubusa. Ukaba wibaza impamvu umuriro wa 5 nta n'ukwezi ukumaza, kandi nta bintu byinshi biwukonso mufite, nyamara ukirengagiza ko itara ryo hanze ritajya rizima, rirara ryaka, rikirirwa ryaka, klimatizeri yawe n'igihe utari mu rugo usiga yaka, kandi wenda atari na ngombwa. Igihe ubyutse mu gitondo ujye wibuka ubanza uzimya amatara utari gukoresha.
7 gituma riri biceri ni bulk groceries. Kugura ibintu icyarimwe ukagura ipaki yose ngo nibwo udahenzwe, nyamara ugasanga ibyo umenye cyangwa se byangiritse kubera kurenza igihe biruta ibyo wakoresheje, kuko waguze ibirenze ibyo ukeneye. Uguza agatebo k'intoryi cyangwa se k'inyanya ariko kimwe cya kabiri cyazo zose zirakuboranye, harya ubwo inyungu ibiri hehe? Niba uguriye byinshi icyarimwe, byibuze banza urebe niba ibyo bintu uguze bitabora cyangwa se bidata agaciro. Ikindi kimaze kukumaraho amafaranga ni ibikoresho bitarambugura buri munsi, kuko gusubigura make. Ninde muntu ugura amayekuteri buri kwezi atari uko wazitaye cyangwa se bazikwibye? Yabitacitse ikabitangiye kuvuga ugutwi kumwe. Erega ndashaka gusobanukirwa ikintu bita business. Innovator, maker cyangwa se ukora cya kintu abanza akabara hazakura amafaranga. Nakora ibya make bipfa ubusa muzajya mubigura buri munsi, nakora ibikomeye kandi araza kubihenda hose abari mu nyungu. Wowe rero wibwira ko uhenduki wiyo ukiguze make, ariko ukirengagiza ko nta n'ukwezi uzakimarana. Ugasanga buri kwezi utanga 2000 by'amayekuteri, nyamara washoboraga gutanga 10,000, 10,000 ukaguriza uzamara n'imyaka 5. Business ni business dear. Ujye witondera na ziriya ndorerwamo ziba mu maduka acuruza imyenda. Ziba zikoze mu buryo butangaje, ku buryo ushobora kwireba mu byibushye cyane, wa mwenda ugasanga ugushyize kuri taye, wabunanutse cyane kandi nanone wa mwenda ukaguha amataye udafite. Mu nzira uri mutaho uti nabaho nguza umwenda nakunze, umwenda umbereye. Kandi kuko kubereye gusukana wishyura menshi, wagera mu rugo wakwipima ukabona ibitandukanye n'ibyo wari wizeye, umwenda ukawujugunya kure muri garderobe ejo ugasubira. Si mu maduka yose yego, ariko ahenshi birakorwa. Be careful. Inama y'umunsi. Niba uri mushyashya hano nguhaye ikaze kuri YouTube channel yanjye, nge nitwa Claudette Nsengimana. Ndabashimiye mwebwe mwese mukurikira ibiganiro byanjye buri munsi, abari mu Rwanda, abari hanze yarwo mu bihugu bitandukanye. Imana igiba umugisha mwebwe mudahwema kuza kunshyigikira buri munsi. Buri yuko urebye ikiganiro cyanjye kikarangira, ubu nteje imbere mu buryo bukomeye cyane nabasha kugusobanurira. Yaba mwebwe mubisangiza bagenzi banyu, mwebwe mugenda mumenyekanisha inama y'umunsi kuba yafashije kugira ngo nabatarayimenya nabibagirire umumaro. Imana igiko meza kubaho umugisha, kandi umugisha munsabira nanjye niko nkubasabira. Mba mbifuriza gukomeza gutera imbere mu bikorwa byanyu bitandukanye mugenda mukora. Ndagira ngo nkubwire rero, niba nawe ukunda inama y'umunsi ariko ukaba utarakora subscribe, nagira ngo uyikore. Ukande kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe cyangwa se sabone mu gifaransa, hanyuma ujye ubasha gukurikira ibiganiro byanjye buri munsi, ujye ubasha kubona notification muri telefone yawe igihe icyo ari cyo cyose na uploadinze video nshyashya, ujye ubasha kuyibona uri mu bambere. Ushobora no kunkurikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye izuri kubona kuri screen yawe, kuri Instagram. Niho ufite amatsiko yo kumenya yo kundeba, ushobora kunkurikira kuri Instagram nitwa Claudette Nsengimana nkuko ubibona, hanyuma ukagenda ubona amafoto yanjye agiye atandukanye, cyangwa se ukaba wanandikira kuri email uramutse ushaka mu buryo bwihariye. Hanyuma mukomeze musharinge link z'ibiganiro byanjye. Niba wumvise inama y'umunsi ukumvira gufashije, byaba byiza unayisangije mugenzi wawe, kubera ko you never know hari igihe yakugiriraho umugisha. Kadukomeze gufatanya rero muri uyu mwaka w'2021, kandi twizera ko byanze bikunze hari icyo uzasiguhinduye ku buzima bwacu. Imana ikomeze ibahe umugisha.